igishushanyo kiraremye cyo kugira ngo abantu bose bakiramye. Bashadrake na Meshaki na Abedenego baravuga kubera ko bazashira siyasanye ibiborera bibarika biriranga birezumene. Uravuga ko gatoya sindi kana navuga maze kubara abantu mpaye mbwiriza hano gusa kuri YouTube hano. Bashadrake na Meshaki na Abedenego baravuga kubera ko bari bafite Imana icyizeye, baravuga ngo ntijokunda kugeza igihe umwana yababwira ngo ni mwebwe mwashimye, arababwira ngo Imana yacu ishobora kudukiza kandi nubwo utadukiza titwara iki. Ariko ntegereje nako mwumva ntibibaho, niba nshobora kwitegereza gusa ngo ni wowe twegamira, ni wowe ukingi twegamira, sinzi nibibaho. Watubereye ibyiringiro ayo makuru arahari. Arabavuga ubutumwa Satani yatumye kandi arabahagurukije bafite n'agatuti barimo kugenda baterura kandi bakamara ibihugu ariko bakagenda baterura belefakadize nguru batazira umva kubwira amagambo yose Satani yakubwiye n'amagambo rero bari bavuze umva kubwira ugomba gusa kwegamira ukagira Imana icyizere ukavuga gusa ngo ni wewe kwegamiye hasi uriyo asa ayisani magu akwamini mutayibariza hasi uriyo asa ayisani magu kandi ngo amara n'utuma kugira ngo asambire amakuru yo kundembesha ngo amara yamavugura umungana gutya ngo amara yamavuga ngo Jacques ngo n'ukuntu ngo mbari kujoro ngo ndakarese sinasinzira sanatekereza ukuntu kandi usari kama mbona ko mwese mubizi umugabo umwe yakirana ikibazo n'undi mugabo ngo amara kubasha kuvuga kiriya
mufite amakuru ahagije kuri Kristo Yesu. Mwambaro wa Kristo barimo akabera intari zindi za ministeri n'abandi bantu umuco kaka. Sindi garangavuga maze kubara abantu mpaye mbwiriza hano gusa kuri YouTube hano abantu bampamagara jewe abantu bazabampamagara ni benshi kandi bakampamagara gusa bagiye kwihana bakavuga ngo wavuze Yesu ngo none turashaka kwihana ntaranababona ni ukuvuga ngo si jewe ni Yesu uri muri agace gatoya nzi kuri Kristo Yesu ni ukuvuga ngo aho ngaho gatuma abanyacaha bagira bate iya Bibiri iravuga ngo ubutumwa bwiza bw'umukozi ki ngo n'imbaraga nyinshi ubona urubyiruko rwose rurahangaha urubyiruko rwose rurahangaha uwo babwira ngo bavuga amakuru ya Yesu ntiyohagarara hano ngo bari babwire hari ikintu cyabaye gikomeye kandi muve babwire mwebwe muracyari batoya muracyafite imyaka yo kuvugira Yesu muve babwire umuntu wese uhagarara ku matuti akavuga ibintu byo kuboroshoka ibintu bidafite gahunda muve babwire Imana yo mwisho izimureka ko kuri ya ari mufiki kuri yuya karakora uhawe agatuti hano kuri podium muve babwire nigiye muri Kenya abanyake tubofa kuga podium yawe bakabanza bakamenya ubumenyi ufite kuri Kristo wovuga Yesu kandi tumuvuga gusa tumuvuga uko ameze ntabwo tuvuga impapuro tuvuga umwuka twarangiza tukavuga Kristo twamenye kandi Kristo twamenye ni uwaduhinduriye amateka duhindura n'iki Imana cyubahiro Fite ministeri y'abana bose bavuye mu rupfu barimo bamagurumogi barimo abari barabaye indaya za zindi za nyuma barimo ndetse hari umwe uwo munsi bihaye aravuga ngo jewe ngo nari ngezaho kwiba n'amamodoka ni ukuvuga ngo kandi abantu bari mu myaka 16 kugeza ku myaka 20 ubwana butoya barihana ubu ngubu n'abakiriye ministeri yabo ni ukuvuga ngo kandi babishingiye kuki sindababona sindabacana igihe nabo barambona uretse hano ku mashusho ni ukuvuga ngo abo ngabo turabyiratana mu izina rya nde Imana cyubahiro saburi Imana cyubahiro Yesu uri muri wewe nitara ugomba kugira amakuru ifite amakuru kuri Yesu uzishira ubwoba n'amanga hanyuma none ukabera igicucu abantu bakubona bakakubera ubwugamo ukababera ubwugamo hanyuma abantu bakamererwa neza nimwakire Yesu w'i Nazareti ushobora kwizera bya Yesu mugirira Imana icyizere kandi mugira amakuru ahagije kuri Kristo Yesu ubwo ubutumwa bwiza bw'iki kintu gituma ubwoba tukaryama tugasinzira amateka agahinduka ku buzima bwacu abakobwa bagashaka abahungu bagashaka ibintu bigakemuka ibibazo aho kudutera ubwoba bigakemuka mu izina rya Yesu ntibona gushira ubwoba bitsinda intambara mutarayirwana habe n'abasirikare ku rugamba hari abasirikare bo mu Nyabwoba